Yes, alright guys, nizere ko umeze neza cyane, always agiye atandukanye, nizere ko na gahunda zose ziri kugenda zimera neza cyane. Nitwa Mr. Dune, iyi ni Kigali Tube, twe tukugezaho amakuru abagenda avugwa cyane agezweho hirya no hino mu myidagaduro. Kuri ubu rero ikintu kiri kugenda kivugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga zose, kiri kugenda kivugwa cyane ahantu hose ariko ku bitangazamakuru byose, ni inkuru yo witwa Yampano ndetse na AllySoudy. Duhere ku musore AllySoudy ngira ngo muramuzi cyane hano mu ruganda rw'imyidagaduro, cyane cyane ni umwe mu banyamakuru bakoze kuva kera ibintu byanjye n'itangazamakuru. Nakubwira yuko zaburi n'icyenda umuziki ugitangira kugenda wisuganya gake gake, abangaba ba AllySoudy bari barimo. AllySoudy muri biriya bya Selax Award yari arimo babiteguye, kandi muzi igihe bimaze igihe kinini cyane AllySoudy nawe rero yari abiherereyemo. Ari mu bakoze cyane uko bashoboye kugira ngo umuziki nyarwanda ugere aho ugera kuri uru rwego turi kubona ubu ngubu. Ngira ngo kuri ubu ngubu ariko ari kubarirwa ku mugabane w'i Burayi, niho ari kugenda akorera ibikorwa bye by'itangazamakuru. Ngira ngo murabizi ko afite ikigani akunda gukora agicisha cyane cyane kuri Instagram yiwe cyitwa AllySoudy on air. Murabizi ko agenda atumira abahanzi bagiye batandukanye bakavuga ibiganiro byabo, bakagira n'ibiganiro nyine bagenda bavuga umuziki wabo uburyo uteye, ibiganiro byabo nyine bigenda bigaruka ku muziki nyarwanda, cyangwa se ibiganiro bigenda bivuga muri rusange entertainment, imyidagaduro. Niko kazi kiwe nyine nk'abariya nyakura mugenda mubona aba YouTube basanzwe batumira umuhanzi runaka kaza agapromotinga cyangwa se agapremieringa indirimbo yiwe. Niko na AllySoudy nawe ameza, ariko we cyane cyane abikorera kuri Instagram yiwe ni usanga nyine afite ikigaro kimara nk'iminota 50 cyangwa se isaha yose ari kugana n'uwo muntu. Nuwo muntu yatumiye plito, hanyuma cyangwa se ugasanga uwo muntu arimo araza avuga amwe mu mateka yiwe yagiye agirira mu ruganda rw'imyidagaduro rwa muzika, muri muzika yiwe akaza akagenda yisobanuramo gake gake. Niko kamaro ke. Ngira ngo nanone kandi mugenda mubibona abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga za cyane cyane Instagram kuri uyu mugabo. Uyu mugabo nanone akunda ari umuntu ukunda gushyigikira umuziki nyarwanda cyane niko biteye ubwoba. Ni wa muntu azaza akavuga ati agafata indirimbo akayishyira kuri stati yiwe ya Instagram akavuga ati uyu muntu rwose mumufashe, mwihangane mumufashe, u Rwanda rufite impano. Umuntu wawe basubiye akaririmba akagashyira kuri Instagram yiwe akagapostinga rwose akagatwikira kakamenyekana cyane, niko kamaro kiwe cyane. Nanone mu bintu bijyanye n'imyidagaduro ni mukuru cyane rwose, arayizobereyemo cyane. Muzasanga nazajya aba yaje nko mu Rwanda, uzasanga azajya abaje ibitangazamakuru byinshi bigenda bimugarukaho bimuvugaho bagira ngo bagire ibyo baganira cyane cyane ku ruganda rw'imyidagaduro muri rusange. Ngira ngo mu minsi ishize ubwo yazaga ngo yavuze ko biriya biganiro bya Slax Award byo bigiye kugaruka muri iyi minsi. Hanyuma uwitwa Yampano we ni umutipe ukiri muto nyine azwiho cyane nyine n'umuhanzi nyine uje vuba muri iyi minsi, cyane cyane yamenyekanye ku ndirimbo yise Uwo rizagwira. Ni umutipe nyine ubushaka kugira inama akakubwira ati rwose kora cyane wewe, reka ibintu by'ubunebwe ibintu bizacamo, kora cyane wewe ibindi bintu bizizana. Yamenyekanye kandi muri indirimbo nka cano ndetse n'indirimbo yitwa Byuka iri muri iyi minsi yanateje saga ikomeye cyane hagati y'uyu mugabo ndetse n'undi n'uriya twavugaga witwa AllySoudy. Nuko gahunda zimeze. Sasa uyu mutipe nyine musanzwe akemera gusohora iriya ndirimbo bita Uwo rizagwira, yise uyu nguyu AllySoudy amwaprochinga aramushimira amubwira ati wa mwana rero wampitiwe ufite impano ya danje, ufite impano iteye ubwoba. Sasa rero nagira ngo nkwaprochinga nyine ngusabe dukorane indirimbo. Igitekerezo cyari cyande, igitekerezo cyari cyitwa AllySoudy amubwira ati uyu mupeti, amubwira ati reka dukorane indirimbo. Nyine urumva uyu mupeti aje vuba, nta ndirimbo zirenga eshanu gutyo aragira kuri YouTube channel yiwe. Urumva hano n'ikintu cyitwa support kiba kikiri hasi kitatiri kuboneka cyane, kitari kuboneka cyane. Yabona umuntu nk'uyu nguyu mu social media influencer nk'uyu nguyu ukomeye, cyangwa se umu social media nk'uyu nguyu ufite audience nini cyane iteye ubwoba, icyo gihe nyine nawe ababigiriyemo umugisha abagize Imana byadanje. Nuko nguko rero byagenze, bapanga gukora indirimbo bita Byuka. Indirimbo bita Byuka rwose indirimbo nziza cyane kugenda nakundwa cyane iri kuri YouTube channel y'uyu musore bita Yampano. Rero bamaze kuyikora uyu musore bamwemera yuko bazamukorera audio gusa,
bazamukorera audio gusa bamwishyura producer amukorera audio ariko video uyu mutipe uyu mupeti Yampano arayikorera AllySoudy yanga kugira ikintu abafasha indirimbo imaze kusohoka rero imaze kugera hanze byamenyekanye abantu bajya kureba bakabona byuka bayi Yampano featuring AllySoudy none abantu bakimara kubona AllySoudy ibana bagahita bajya kureba iyo ndirimbo nyine bagira ngo bumve uburyo AllySoudy aririmba ngira ngo no mu bihe bya kera murabizi ko AllySoudy afite indirimbo ari kumwe ari indirimbo bafite yitwa ibanga ari kumwe n'abandi bantu n'abandi batipe nibuka neza indirimbo yakunzwe cyane yahitinze cyane mu minsi mu myaka yashize mu bihe bya kera indirimbo yakunzwe ku rwego rwo hejuru iteye ubwoba uyu mutipe rero nawe ni umuhanzi musanzwe nawe ni umuhanzi ngira ngo mugende mubona no mu biganiro bye byo kuri Instagram byo ngibyo nababwira kagenda akora mbere kugira ngo kiniki ikiganiro kitangire cyangwa se ako azane uwo mutumirwa babanze bavugane arabanza agashyiramo indirimbo hari igihe ashyiramo indirimbo z'abanyarwanda ariko kenshi nyine cyane ashyiramo indirimbo z'abanyarwanda nabwo bazi gukoresha indirimbo zo hanze wapi indirimbo z'abanyarwanda gusa kandi ukabona no kuziririmba as vibing aziririmba cyane bigaragara ko nawe afite impano ameze nk'uriya mujama yago nawe yago nawe ni ukuvuga ngo abasubiramo indirimbo z'abandi zipromotinga n'iki n'iki ngo gahunda ziba zimeze uyu mutipe rero bamaze kumvikana gukora indirimbo yarangiye mu buryo bw'amashusho na audio n'amajwi nyine ariko uyu mutipe we ahita avuga ati indirimbo reka tuyikire kuri YouTube channel yanjye reka tuyikire kuri YouTube channel yanjye irebwe cyane ariko uwitwa Yampano ntiyabyumvishe neza we na team ye nyine bamufasha urumva nago umuhanzi wabyoroshye mu gitangira bagomba kuba afite abamufasha mu muziki we ubwo ni team abarizwamo bamufasha mu muziki wiwe bahita babihakana baravuga ati reka nago ibyo bintu byakunda nago twabyemera yuko indirimbo uyikira kuri YouTube channel yawe reka baramutsembera baravuga ati nago bishoboka umutipe we yabakoreye amajwi ariko Yampano we yihiringa kuki ku kintu cyitwa video niyo mpamvu mumbona nyine na video imeze ukuntu neza cyane niwe wayihirinzeho hanyuma ikimara kujya hanze Yampano yarwanye nayo ayipromotinga ayikorera promotion ariko umuntu bita AllySoudy kugeza na n'uyu munsi indirimbo imaze iminsi hafi icumi ariko AllySoudy ntanarayinyuza na gatoya cyane ko nababwiye ko agenda promoting indirimbo nyinshi zasohotse ariko nyinshi agenda azishyira kuri statisi bavuga yuko indirimbo ziri hejuru zirenze ariko iyi ndirimbo yo byuka afatanyije na Yampano wapi rwose ntanarayishyira ntago aranagira n'ikintu ayivugaho reka arajya kuri Instagram akanikorera live ariko ntayivuga yakivugira ibindi bintu byiwe nyine biri aho ngaho nyine hanyuma rero uyu mutipe Yampano niwe uri kurwana n'ikintu cyo kwita promotion yayo hanyuma akavuga ati njyewe ariko naramuka amaye amafaranga nayikozemo ya video ngiye indirimbo nzayimurekera nta kibazo ayijyane ntacyo bintu bizaba bintwaye kuko n'ubundi tuba twarahombye byinshi ntabwo iyi ndirimbo ariyo navunikira narwanira yamuhaye amafaranga yo gukoresha audio rero niba yaramara amafaranga yo gukoresha audio ubwo nanjye nikoreshereza video sasa rero nama amafaranga nayikoresheje muri video amafaranga noneho namara kuyama nanjye indirimbo ndengeho nyimuhe ariko AllySoudy nawe akamubwira ati ntabwo bishoboka ninjye wazanye ide cyangwa se igitekerezo mpereza indirimbo umutipe nawe akamukanira ni ukuvuga ngo ukuntu bimeze kuri ubu ngubu AllySoudy ari kubabwira ati njyewe nimutabikora nzajya kubarega nzabarega rwose ntabwo bizarangirira ahangaha ni kuko nguko gahunda zimeze aba batipe nabo bakavuga ati nyine Yampano ndetse n'abandi batipe bafatanya bakavuga bati reka tutegereje twebwe ko ajya kuturega natwe tukisobanura ntabwo twebwe rwose biriya byadukanga ntabwo yadutsikamira kuriya ntabwo yadukandamiza kuriya nkuko yishakiye reka bati turamwubaha yego n'umuntu mukuru muri indasitiri ya muzika arazwi cyane aranakunzwe yewe ku rundi rwego ariko ntabwo yatuzanaho ibintu byo kutubwira ngo arayitwara uko yishakiye nta bintu tuvuganye nyine bindi biri aho ngaho ahubwo kupfa kuza ayitwara gusa natwe ntabwo turi injiji natwe indirimbo tugomba kuyigumana atari twishyuramo kayigumana ibintu ni ibintu bigenda bigaragara cyane umuntu akaje aje kugufasha ariko
mu byukuri harimo uburyarya harimo uburyarya nyine niba yabonye ufite ijwi ryiza akavuga ati nakora ikigoma hariya akakizana ndahitanye mwaka nyishyire kuri YouTube channel yanjye intwikire inyinjirize nyine tu kubera yuko afite ijwi ryiza ariko aracyatangira mu buryo rero akirimo gutangira bwo nimubwira ngo mpereza ubwo nyine no kuvuga ngo abavuga ati aracyari mu jangwe nubwo yatimereza iyo ndirimbo azahita yemereza yirukanga abantu nk'aba ngaba barahari cyane munareje kugufasha ariko mu byukuri na adashaka kugufasha cyane nawe ufite inyindi n'inyungu agukurikiyeho eh nese niba umuntu avuze ati ufite ijwi ryiza reka dukora n'indirimbo ukajuje kuyimwaka uwo ni igikorwa kuko cy'urukundo wapi rwose wapi icyo nako ari igikorwa cy'urukundo nakubwira ko ibintu byabaye muriro by'ibana bigeze kure bari gutongana cyane ndakubwira ko dukomeza tukabakurikirana ko gahunda ziza kugenda zabyo uko biza gukurikirana iyi ni Kigali Tube iyi nitwa Mr. Done ciao ciao muye mwihangane hanyuma n'abafana ba Argentine mugume munwe kabisa munye mu celebre nakundi reka rero mbabwire ngo mwihangane mbabwire tugumane na thenewspecies.com mujye kuri thenewspecies.com muwohereza abavandimwe banyu ibikoresho electronic cyangwa se ibi byose bikenerwa bya electronic.